trade freely throughout Africa. We continue to strive for a borderless Africa. Since the border opened early last year, trade between Rwanda and Uganda is recovering. Before the border was closed, our annual trade was $200 million per year. That's translated to $17 million per month. When the border closed, that figure went down to $60,000. Today, I checked with the Bank of Uganda before coming here. Today, the figure is $20 million per month. We have even gone beyond what was there before. Ibirori by'Agatangaza byabereye hariya I Kabare bikaba ibirori byo kongera kwishimira ibyagezweho mu mubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi kandi cy'ikivandimwe cya Uganda. Ni ibirori mu by'ukuri byo kwishimira ifungurwa ry'umupaka. Ni ibirori byatumo abahanzi batandukanye ku mpande z'ibihugu byombi, yaba ku ruhande rwa Uganda ndetse no ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda. Ariko kandi nk'uko ku munsi w'ejo twakugejejeho amakuru atandukanye, ni ibirori byanitabiriwe n'abarimo Abanyarwanda benshi, kuko ni za bisi zo mu bwoko bwa ritiko zagaragaye ku mupaka wa hariya Gatuna, zitwaye abaturage benshi baturutse hano mu gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko rero abegereye umupaka wa Gatuna berekeza I Kabare bari abaturage benshi cyane, nk'uko bikomeje kugaragara mu mashusho n'amafoto twakomeje kugenda tukugezaho. Birumvikana ko rero muri ibyo birori Generali Muhoozi yanafashe ijambo rikomeye cyane arigeza ku baturage ba Uganda. Ni ijambo ryatunguranye kubera amagambo yatangarijemo, tugiye gukomeza natwe ubwacu turikomozaho muri inkuru yacu. Nongiye kuguha ikaze gusa nkana kwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kuba natwe no kureba hasi handitse subscribe. N'umujyanama wihariye mu bikorwa bya gisirikare Generali Muhoozi Kainerugaba akaba rero yatangaje ko noneho ngo kuri ubu ubucuruzi bwafashe indi ntera hagati y'ibihugu byombi kandi by'ibivandimwe n'u Rwanda na Uganda. Habavuga ko ibyo byose bishingiye ku kuba imipaka yarongeye gufungurwa nyuma y'imyaka myinshi. Mu ijambo Generali Muhoozi yagejeje ku baturage b'Abanyarwanda ndetse n'abaturage ba Uganda bari bitabiriye ibyo birori byo kwishimira umubano mushya kandi mwiza wagezweho hagati y'ibihugu byombi ndetse n'ifungurwa ry'imipaka yari imaze igihe cy'imyaka ibiri yose ifunze. Generali Muhoozi yagize ati, ni mu gihe rero imipaka yacu yari ifunze kuva mu mwaka ushize, abacuruzi ba Uganda n'ab'u Rwanda bari baragiye basubira inyuma, ariko kuri ubu ngubu ubucuruzi bwongeye kuzamuka. Nk'uko Muhoozi yakomeje abivuga ubwo bishimiraga rero iryo fungurwa ry'imipaka, Generali Muhoozi yakomeje agira ati, kuri ubu ngubu ubucuruzi burimo noneho burazahuka. Ni muri ibyo birori byari byahawe izina rya rukundo igumeho, cyangwa se urukundo ruganze, cyangwa se urukundo rugumeho. Bikaba rero byari byitabiriwe n'ibihumbi by'abaturage b'igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Umupaka rero w'igihugu cy'u Rwanda na Uganda by'umwihariko wa Gatuna kuva ubwo wafungwaga, nk'uko byakomeje bisobanurwa na Generali Muhoozi Kainerugaba, byibura rero ngo Uganda yinjizaga mu gihugu cy'u Rwanda ibicuruzwa byabarirwa muri miliyoni 211 aho ni ku mwaka, ni mu gihe ngo ku kwezi byabaga bikabakaba muri miliyoni 17. Generali Muhoozi yakomeje asobanura ko kuri ubu ngubu mu gihe imipaka
yari yarafunzwe ngo byibura mu mwaka wa 2019 Uganda yohereje mu Rwanda ibicuruzwa by'ibihumbi 60 byonyine murumva uko kuhananuka kwagezweho mu gihe imipaka yari ifunzwe. Jenerali Muhoozi yakomeje asobanura ko ubukungu ngo bwaraguye ku mpande zombi ngo ku buryo rero na ubwe byamuteye gukomeza kubyibazaho agera hafata umwanzuro noneho wo gukuraho ibyo ari byarananiranye aza kuganira na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Muhoozi rero wagezaga iryo jambo kuri abo baturage b'Abanyayuganda ndetse n'Abanyarwanda bari bitabiriye ibyo birori. Yavuze ko ubucuruzi bwaguye cyane ku bihugu byombi kubera ifungwa ry'imipaka, hanyuma rero ngo kuri ubu ngubu ibihugu byombi bikomeje kugenda bibuzahura. Yakomeje avuga ko u Rwanda na Uganda ari ibihugu bibiri by'ibivandimwe mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ku buryo rero nta kigomba kwitambika umubano wabyo, ariko kandi yakomeje anakomoza ku baturage bakora ubucuruzi. Avuga ko rero bagomba kongera kwishimira irifungurwa ry'umupaka ndetse n'izindi nzitizi zihari ko zigiye gukomeza kugenda zikosorwa ku buryo ubukungu bwabo bugiye kongera kuzamura mu mwaka wa 2020 ndetse no mu mwaka wa 2021 nk'uko Muhoozi yakomeje abisobanurira abaturage. Uganda noneho yinjije mu Rwanda ibicuruzwa bya miliyoni enye ku mwaka, ugereranyije rero na miliyoni 18 zarinjiye mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2018. Ibyo rero Muhoozi yakomeje avuga ko bisobanuye ko noneho ubucuruzi bukomeje kugenda bwongera kuzamuka ugereranyije n'imyaka yashize. Aha rero ni naho yakomeje noneho asobanura ikindi gikorwa gihambaye kigiye gukorerwa ku mupaka wa Gatuna. Jenerali Muhoozi rero yabanje gukomoza ku bijyanye n'uburyo noneho ngo ubucuruzi muri iyi minsi bwongeye kuzamuka ku rwego rwo hejuru, aho nawe yivugiye ko mbere y'uko aza ku mupaka wa Gatuna ngo yabanje kwigerera kuri banki nkuru y'igihugu cye cya Uganda, asobanura ko kuri ubu ngubu ngo ubucuruzi bwarazamutse ku rwego ruteye ubwoba kubera ko noneho bwamaze gukabakaba miliyoni 44 zose ibijyanye n'ibicuruzwa Uganda irimo ukohereza mu gihugu cy'u Rwanda. Nkibutsa ko byari bivuye ku 60 by'idolari, kuri ubu noneho bwaratumbagiye busubira kuri miliyoni 44 n'ibice 9 ni hafi miliyoni 45 zose muri uyu mwaka wa 2022. Jenerali Muhoozi yakomeje yishimira uku kongera kuzahuka k'ubucuruzi ku mpande zombi, anasaba abaturage gukomeza gukoresha neza aya mahirwe babonye mu kuyabyaza umusaruro. Muhoozi rero akaba yafashe umwanya noneho uhagije ashimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame wongeye kumwumva, maze bakagera ku cyemezo cyongera gufungura imipaka, ari nabyo rero kuri ubu ngubu biri kwishimirwa hariya ikabari. Ibutsa ko rero u Rwanda narwo mu gukomeza kubaha no guha agaciro ibi birori byo kwishimira ifungurwa ry'imipaka rwari rwohereje intumwa yari ihagarariye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, akaba rero ari Jenerali Vensa Nyakarundi. Uyu akaba ahagarariye ubutasi bwa gisirikare hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nk'uko rero byagaragaye abaturage bishimiye cyane iki gikorwa, aho rero banakoze ibikorwa bitandukanye birimo nko gukina umukino wa football wahuje Karere ka Gicumbi ndetse na Kabare. Umukino waje kurangira ari igitego kimwe kuri kimwe. Abaturage bose rero mu byishimo no mu ndirimbo zitandukanye baririmbaga, bakaba bavugaga ko Jenerali Muhoozi yakoze igikorwa gihambaye ku buryo rero banabyishimiye kandi ko biteguye kuzamutora mu mwaka w'2026 ubwo hazaba haba amatora mu gihugu cya Uganda. Ku mupaka wa Gatuna rero nk'uko Muhoozi yakomeje abitangariza abo baturage ndetse n'amashusho yakomeje kugaragara
yashyize ibuye mfatizo agiye kubakwa isoko rizitwa Museveni Kagame, rikazaba isoko rizubakwa neza neza ku mupaka, rizafasha abaturage batuye ibihugu byombi no guhahirana no gucuruza mu buryo bworoshye. Ni isoko rero rigiye kubakwa hariya Igatuna nkuko Muhoozi yabisobanuye. Usibye rero na Muhoozi, abayobozi batandukanye ku mpande zombi nabo bakomeje basobanura amahirwe biteze muri iryo soko rigiye kububakirwa neza neza ku mupaka. Chairman wa Kabare ni Nelson Nchanga Basheja mbere na mbere yashimiye MK Movement bateguye ibi birori, yongera no gushimira byimazeyo u Rwanda na nyakubahwa Perezida Paul Kagame na Jenerali Muhoozi bageze kuri iki gikorwa bo bumvaga ko kitazongera kubaho. Nchanga Basheja yavuze ko ubucuruzi bugiye kongera kubaho hagati y'impande zombi, by'umwihariko kuri iryo soko bagiye kubakirwa. Ni isoko rikomeye kandi rizaba riri ku rwego rwo hejuru. Ibyo ngibyo bizatuma abacuruzi babo noneho bongera gutera imbere, kubera ko bajyaga bakora ubwo bucuruzi ariko ngo nk'imvura cyangwa izuba ryava rikangiza ibicuruzwa byabo. Kuri ubu ngubu bakavuga ko ibyo byose bigiye guhagarara, bikanazongera rero umuvuduko w'ubukungu bw'abaturage baturiye imipaka. Moses Mwongera uyu ni umucuruzi hariya muri Gatuna, akaba yavuze ko iri soko rya Rubanda rigiye kongera gusubiza icyizere mu baturage b'ibihugu byombi. Nawe yongeye gushimira Jenerali Muhoozi Kainerugaba wafashe ya mbere akagaragaza ubushake n'urukundo ku baturage ba Uganda, maza kurira rutema ikirere akajya kuganira na nyakubahwa Perezida Paul Kagame, bikaza no kurangira imipaka yari imaze imyaka ibiri yose ifunze yongeye gufungurwa. Honest Kaberuka uyu nawe ni umucuruzi muri Gatuna yavuze ko iri soko rigiye gufungurwa ngo rizaba inzira yo kongera kuzahura ubukungu. Yakomeje agira ati twari tumaze imyaka ibiri yose rwose duhanganye n'ubukene, ariko kuri ubu ngubu iri soko rije rwose, njye ndahamya ko ari impano iturutse ku Mana.